Shalom shalom, turabashuje mu izina rya Yesu. Uyu munsi twabateguriye amateka y'uyu muvugabutumwa Shizirungu Emmanuel. Uyu muvugabutumwa uriho amavuta y'Imana, ukunzwe mu Rwanda ndetse no hanze y'igihugu. Uyu mugabo ufite ubuhamya bukomeye bw'amateka yanyuzemo bwo kuba imfubyi ari uruhinja, akabura umubyeyi, akabura na papa, akura mu buzima butari busanzwe, ubuzima bubabaje, ariko Imana iramukuza. Avuga yuko atagize amahirwe yo kwiga kubera yuko yarerewe kwa nyirakuru, akarererwa na bene wabo batandukanye, bakajya ngo bohereza abandi bana ku ishuri, ariko we ntibakamwohereza kujya kuragira amatungo yabo, ndavuga inka. Ibereye mu ishyamba rya Gishwati, niho yakuriye, muri iryo shyamba yiragirira amatungo, aba umushumba w'inka, akurira muri iryo shyamba. Uyu mugabo uvuga yuko atigeze yiga, ariko uyu munsi akaba Imana yaramwigishije azi gusoma no kwandika, kandi ari mu bagabo bigisha ijambo ry'Imana adategwa, akisomera. Ariko wareba ukuntu asoma ijambo ry'Imana ukagira ngo afite lisansi na degitora mu kwigisha ijambo ry'Imana, bitewe n'ubuhanga n'amavuta y'Imana amuriho. Uyu mugabo ukunzwe cyane bitewe n'amavuta y'Imana amuriho, Shizirungu Emmanuel. Uyu munsi twabateguriye amateka yamuranze. Bana natwe ku rubuga rwa Reba TV yacu. Uru ni urubuga rw'itangazamakuru, uru ni urubuga ruvuga ku buzima bw'abakozi b'Imana batandukanye, abapasiteri, abashumba, inzego zitandukanye mu buryo butandukanye, mu gisata cy'iyobokamana. Abo wamenya byinshi, ukamenya amateka yabaranze ku rubuga rwa Reba TV yacu. Nawe turakwakiriye, nimba bwari ubwa mbere ugeze kuri uru rubuga, kora subscribe, like, comment, ujye ubana natwe wimenyereye abakozi b'Imana batandukanye, umenya amateka yabaranze ku rubuga rwa Reba TV yacu. Tubaye ikaze, tubifuriza amahoro y'Imana. Uyu munsi ni Shizirungu Emmanuel, uyu muvugabutumwa uriho amavuta y'Imana. Uyu muvugabutumwa wabaye imfubyi, cyangwa wabaye imfubyi ari uruhinja, ariko akaba ari umugabo ugaragara nk'umugabo w'ibigango, ugaragara nk'umugabo warezwe neza, ariko avuga yuko yabaye mu buzima bugoye kandi bubabaje. Avuga yuko yatangiye kurara hanze afite imyaka 5 gusa. Avuga yuko yabaye umushumba w'inka imyaka 7. Igitangaje, ubwo buzima bwo kuba mu ishyamba aragira inka yabubayemo igihe kitari gito, kugera ku rwego bamuhaga inka, ariko uwamuhaga inka akamubwira ati iriya nka ni iyawe. Wabaga amuhaye inka, yamara kunywa agacupa yasinze, inka yiwe akaba arayigabye, kugeza umunsi inka yahawe. Ngo yagiye mu ishyamba bamuhaye inka imwe yo kuragira, ariko ngo yavuye mu ishyamba zimaze kuba inka 10 ngo zirenga. Ku nka rero yaje guhabwa, ngo nayo yari azi ko ayikukanye, ariko ngo uwo yaragiriraga ngo biza kurangira ngo anyweye agacupa. Gashimishwa n'umuyobozi wari uriho, ngo konsiye, kera nyine abayobozi ba kera bitwaga ba konsiye, bayoboraga utugari. Ngo asinze aramubwira ati muyobozi mwiza, ngugabiye inka yanjye iri mu rwuri rwose, ndayikwihereye. Ngatungurwa no kubona ngo baje ya nka nayo yari azi ko ahawe,
ngabona bayikubise ikiziriko barayitwaye, umugabo ngafata icyemezo ngo cyo kwiyahura, ariko igitangaje ngo yaravuze ngo reka abanze arye anywe ngo yitunganye ngo mu kanya ari buze kwiyahura. Ubwo yari muri iryo shyamba yararagiye izo nka, ngo yaje gufatwa n'agatotsi muri iryo joro ngo arasinzira, yikangura bukeye yibuka imigambi yari afitiye kwiyahura, ngasanga ntago ikibaye kuko ngo bwarinze bucya uwo mugambi mubi atawukoze, kubera inka yari ahawe ku nshuro irenze imwe nayo bari batwaye, yicwa n'agahinda gakomeye. Uyu mukozi w'Imana ukora umurimo w'Imana mu itorero rya ADEPR yavukiye mu Rwanda, amaze gukura aza kwimukira i Musanze, ni naho uyu munsi abarizwa icyahoze ari Ruhengeri. Uyu mukozi w'Imana uriho amavuta y'Imana, ukunzwe cyane nk'uko bigaragara mu nsengero zitandukanye no hanze y'igihugu. Avuga yuko akorera umurimo w'Imana mu itorero rya ADEPR ngo paruwasi ya Gasasa, ngo mu rurembo rwa Nyabihu, ngo mu itorero rya ADEPR Kadahenda. N'uyu mukozi w'Imana abarizwa, ariko akabarizwa mu gihugu hose, kuko ivugabutumwa ryiwe ryamaze gutera imbere hose mu gihugu, abarikora no mu mpande enye z'isi ahantu hatandukanye. Uyu mukozi w'Imana aba agenda, umurimo w'Imana waje kwaguka muri we. Uyu mugabo Nshizirungu Emmanuel avuga yuko iwabo ari we mwana w'imfura, avuga yuko atagize amahirwe yo kurerwa n'ababyeyi bitewe n'ubuzima yisanzemo nawe atagizemo uruhare, akaba baragira. Avuga yuko nyina umubyara yitabye Imana, ngo kandi yararangije kwiga, nyina we ngo yari yarize, niyo makuru yamenye, ariko bavuga yuko amahirwe yo kwiga nayo yigize agira, ahubwo ngo abandi bana aho yagiye arererwa babajyanaga ku ishuri iwe bakamubwira ati komeza wibere umushumba w'inka, ibindi byose ni amahirwe, wowe uzaba umukire ukomeye, uzahabwa inka. Ariko igitangaje yarinze ava muri ubwo buzima bwo kuba umushumba w'inka, nta nka n'imwe ahawe, zose izo yagiye ahabwa azambuwe. Ngo igihe kigeze mu gace yari arimo haberamo konseri, hafi aho ngaho ngo ho bari bamanitse bafure rwose, ngaza aje kureba ibyabaye muri iyo konseri, ngasanga umukobwa ngo wari uteye ikorasi ivuga ngo ahemba neza ntiyambura. Akurikirana amakuru arabaza ngo uwo muntu uhemba neza ntiyambure ninde? Umuririmbyi arongera ati uwo mvuga ni Yesu cyangwa Jesus, niwe uhemba neza ngo ntiyambure. Aravuga ati nanjye mfashe icyemezo kuva uyu munsi wo gukorera uwo mwami uhemba neza ngo ntiyambure. Ngo bavuze ngo abihana ngabo wa mbere, ngo arapfukama aravuga ati nanjye ngomba gukorera uwo mwami uhemba neza ntiyambure, kuko igihe maze cyose abona ko baranyambuye, ariko ubwo menye ko uwo mwami witwa Yesu atambura, nanjye niwe nje gukorera. Kuva uwo munsi afata icyemezo cyo kuba umukozi w'Imana, kugeza uyu munsi n'umukozi w'Imana ukunzwe mu Rwanda ndetse no hanze y'igihugu. Uyu mukozi w'Imana Nshizirungu kumubona nibiba byoroshye bitewe n'uko aba afite ubutumire butandukanye, kuko Imana yasohoje isezerano yari yamusezeranije. Nubwo atagize amahirwe yo kwiga, ariko azagera kure ayamamaza ubutumwa bw'umwami Yesu. Uyu mukozi w'Imana uvuga yuko ari umugabo wubatse ufite umugore n'abana, atajya atangaza
ariko abana ngo abafite kandi afite umwana urenze umwe. Uyu mukozi w'Imana uvuga yuko ubuzima yabayemo nubwo butari bushimishije, ariko hageze ngo Yesu akorera yamuhembye kandi yabonye agaciro ko gukorera umwami Yesu. Uyu muvugabutumwa bwiza uvuga yuko ubuzima bwamunejeje ari ubwo gukorera Imana, bwo kwamamaza izina ry'umwami Yesu mu Rwanda ndetse no hanze y'igihugu, kandi iryo zina avuga rikamuha amahoro, rikamuha ubuzima. Uyu munsi ibyo agezeho byose abikesha kwamamaza izina rya Yesu. Uyu munsi uyu mugabo ashize irungu, akaba ageze ku rwego rushimishije mu bavugabutumwa u Rwanda rufite muri Afurika ndetse no hanze y'igihugu mu bihugu bitandukanye. Uyu muvugabutumwa aba ari gushakishwa bitewe n'uburyo abwiriza ijambo ry'Imana ririho amavuta y'Imana. Uyu munsi yari amateka twari twabateguriye. Uyu mukozi w'Imana ashize irungu, Emmanuel, kumenya ubane natwe. Reba kuri fone yawe nawe niba bwari ubwa mbere ukore subscribe. Amateka y'abakozi b'Imana, abantu bafite ubuhamya bwabasha gukora ku mitima y'abandi, umenye byinshi byabaranze. Mwari kumwe n'inshuti yanyu ibakunda cyane niyo gushimwa Daniel. Mukomeze mugubwe neza, kandi dushimiye abantu bakomeje kutwereka ko turi kumwe, batanga ibitekerezo byabo. Mwese